bisaba rero ko abantu bategura ingendo kare kandi bakaba babizi ko muri icyo gihe abantu benshi cyane bajya mu biruko mu ntara kureba imiryango yabo kuko tubizi rero tubakangurira kanakoresha n'uyu mwanya kugira ngo dufatanye tubakangurira abashaka kujya mu ntara bakoresheje imodoka zitwara abantu baciye mu muri gare zitandukanye kubikora hakiri kare ariko ikindi dusaba noneho abakora iyo business umwuga wo gutwara abantu muri gare dufite companies nyinshi zitandukanye zibikora cyo tubasaba nabo ni ugufatanya natwe mu gukora planning inoze yo kugira ngo bamenye ko icyo gihe tuzabona abantu benshi kugira ngo imodoka zibonekere ku gihe kugira ngo zubahirize amabwiriza yo gutwara abantu ateganya igihe ari bukoreshe mu muhanda no kugira ngo nabo ntihabeho byo nakwita yenda speculation kuko iyo bigeze ku masaha ya nyuma bwije usanga hari igihe abantu bagiye bafata abantu hakabaho no kuba bazamura ibiciro kuko umuntu agiye gufata imodoka cyo dukora nanone ni ukugira ngo mu mikoranire nabo imodoka zose zitajya mu ntara none n'abakoresha public transport mu mujyi nabo bakaza kuzibura ibyo byose rero ni ya planning kandi twatangiye kuganira nabo n'uyu mwaka by'umwihariko icyo twabasabye muri iyi minsi twatangiye no gukurikirana ni ukugira ngo yasuku dusabwa nk'abanyarwanda tuzwiho no mu modoka twari tumaze iminsi tubona abantu muri bus yagera imbere akaba yajugunya agacupa ka plastike ka ju yanyweragamo mu kirahuri bya bintu tutari tuzi ko hari umunyarwanda wakabikoze ubu rero bisi zose zarasabwe ko muri buri bisi agomba kuba arimo aho abari bushyira ayo macupa tukanakorana na polisi kugira ngo na bwa bugenzuzi hagati mu mihanda umuntu yajyamo arebe ko gahari uriya utwaye bus akabibutsa ko nyaboneka niba ushaka kugira icyo ujugunya ngaha harimo aho ubishyira tugarure wa muco wo kumva ko isuku yose aho iri hose buri wese ayigira mu ruhare tukaba rero twumva ko iyo mikoranire myiza experience tujya tubona buri mwaka nta mbogamizi zakabayemo gusa nakoresha uyu mwanya kugira ngo twongere tunibutse ari abakeneye gukoresha izo bus bajya mu ntara kubikora hakiri kare bakapanga no ku rugendo rureshya ibyo narimvuze rwose bikunda kubaho umuntu akava igicumbi agaca Kigali agiye Rusizi ariko kabona ahagurutse igicumbi saa sita z'amanywa urumvikana ko kuzagera i Rusizi ni kugerayo mu ijoro bisaba ko umuntu abipanga hakiri kare bisaba ko none n'abakoresha izo bus cyangwa se abazifite ba nyirazo nabo babigiramo uruhare muri planning kandi twatangiye kubikorana nabo turumva nta mbogamizi zakabayemo ikibazo cya nyuma muri ibyatubajijwe kuri group ni ikivuga ku bitaramo icyo dusaba ababitegura nibyo mu mpera z'umwaka tugira ibitaramo byinshi n'ubu turabifite ari ibitaramo by'imyidagaduro abahanzi batandukanye ari abo mu Rwanda n'abava mu mahanga ari ibitaramo by'amadini akora za veye gushima Imana ni byiza byose natwe tuba twifuza ko bibaho kugira ngo tugire ibihe by'imyidagaduro n'ibihe byo gushima Imana ko turangije umwaka kandi utangiye n'undi neza dufite rero uburyo kibyo impushya zisabwa n'uko zitangwa ubundi impushya zisabwa mu gihe gito gishoboka ni icyumweru kimwe zigasabwa kugira ngo urwego rwashyizweho ni ihuriro cyangwa se ni itsinda rigizwe n'abakozi b'umujyi wa Kigali rigizwe n'abapolisi rigizwe n'abakozi bo muri RDB cyane cyane muri Rwanda Convention Bureau ndetse hakazamo rimwe na rimwe tuzanamo nabo mu buvuzi kuko hari igihe tureba n'ibigendanye na hygiene na sanitation ibyo rero iryo tsinda rireba aho igikorwa kizakorera mu bari uteganyijwe bazakitabira niba bihuye naho bagiye kugikorera niba kuko aho hantu kuko niba ugiye gukorera mu rusengero rwubatse aho abantu batuye ugiye kuririmba cyangwa se ugiye gukoreramo igitaramo kisaba gushyiramo imiziki n'iki niba bitabangamiye abaturanyi ibigendanye n'umutekano w'abantu bahaza ari ibizimya umuriro ari ubuhumekero ibyo byose birarebwaho kuko dufite checklist kandi itsinda rikabireba
habaho rero abahabwe mushya hari nabo zibaziyakanira bakababwira bati aha ntago byakunda wajya bakabana mugira inama icyo nicyo bikora nicyo dukora cyo rero dusaba ababitegura ngo warubivuze no kugira ngo bace muri zo nzira ziba zarateganijwe saba bitegura gusa buriya tunavugana naho hari utegura igitaramo ariko ari nuri bucyakire niba ari hoteli runaka niba ari umuntu ufite tent niba ari stade kugira ngo nucyakiriye nawe abazi ibyo bisabwa haba yo ibiganiro byinshi abantu bagenda babisobanukirwa kugeza uyu munsi bigenda neza tunashima abakora n'ibyo bitaramo kuko umuji cyancya numera z'umwaka abantu bishimye bidagadura ariko tugafatanya kugira ngo bikorwe neza si urwego rw'umuji gusa ni inzego zindi dufatanya harimo na police nko navuze na RDB n'izindi nzego dushobora gukenera biturutse ku gikorwa cyangwa igitaramo kigiye kuba cyaba